Muraho neza, ikaze nanone kuri Gospel TV Africa, amazina yanjye ni Ali Boss. Nk'uko mubimenyereye tubana mu kiganiro cya Faith Unfiltered, aho tuganira ku ijambo ry'Imana nta filter. Dufite umurongo twifashisha uboneka mu migani igice cya 8 umurongo wa 17 buri gihe, uvuga ngo nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Twiyemeje gukunda Imana no kuyishakana umwete twese hamwe, kandi Imana ikabidufashamo. Uyu munsi nagira ngo tuze gusangira ijambo ry'Imana riboneka muri Mariko igice cya 7, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 23. Haranditse ngo abafarisayo n'abanditsi bamwe bavuye i Yerusalemu bateranira aho ari, babona abigishwa be bamwe barisha ibyo kurya byabo intoki zihumanye, bisobanurwa ngo zitajabitse mu mazi, kuko abafarisayo n'abayuda bose bataryaga batabanje kujabika intoki mu mazi ngo zibe zihumanuwe. Bakurikije imigenzo ya ba sekuruza, kandi iyo babaga bavuye mu iguriro ntibaryaga batabanje kwiyibiza mu mazi ngo babe bahumanutse. Hariho n'ibindi byinshi bategetswe na ba sekuruza babo kubiziririza, nko kujabika ibikombe n'inzabya n'inkono z'imiringa. Abafarisayo n'abanditsi baramubaza bati, ni iki gituma abigishwa bawe bataziririza imigenzo ya ba sekuruza, bagapfa kurisha ibyo kurya intoki zihumanye? Arabasubiza ati, Yesaya yahanuye ibyanyu neza mwandyarya, nk'uko byanditswe ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa yabo, ariko imitima yabo indi kure. Arabasubiza ati, Yesaya yahanuye ibyanyu neza mwandyarya, nk'uko byanditswe ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa yabo, ariko imitima yabo indi kure. Bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Itegeko ry'Imana murirekera gukomeza imigenzo y'abantu. Kandi ati, musuzugura neza itegeko ry'Imana ngo muziririze imigenzo yanyu, kuko Mose yavuze ati, wubahe so na nyoko, kandi ati, uzatuka se cyangwa nyina bamwice. Nyamara mwebweho muravuga muti, umuntu nabwira se cyangwa nyina ati, icyo najyaga kugufashisha ni korubani, risobanurwa ngo ituro ry'Imana, muba mutakimukundiye kugifashisha se cyangwa nyina. Nuko ijambo ry'Imana mukarihindura ubusa kugira ngo mukomeze imigenzo yanyu yababayemo akarande, kandi haraho n'ibindi byinshi mukora nk'ibyo. Arongera ahamagara abantu arababwira ati, mutege amatwi mwese munyumve. Nta kinjira mu muntu kivuye inyuma ngo kimuhumanye, ahubwo ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya. Niba hari umuntu ufite amatwi yumva niyumve. Nuko avuye mu bantu yinjira mu nzu, abigishwa be bamubaza iby'uwo mugani. Nawe arababaza ati, mbese namwe nimugire ubwenge, nimuzi yuko ikintu cyinjiye mu muntu kivuye inyuma atari cyo kimuhumanya? Kuko kitajya mu mutima we, ahubwo kijya mu nda, kikanyura mu nzira yacyo. Uko niko kubonezwa kw'ibyo kurya byose. Aravuga ati, biva mu muntu nibyo bimuhumanya, kuko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi, guheheta no gusambana, kwiba no kwica, kwifuza kubi no kugira nabi, uburiganya n'iby'isoni nke, ijisho ribi n'ibitutsi, ubwibone n'ubupfu. Ibyo bibi byose biva mu muntu, nibyo bimuhumanya. Ino nkuru ifite umurongo uvuga ngo Yesu ahinyura inyigisho y'abafarisayo. Abafarisayo bari nk'abantu bigisha amategeko, icyo bitaga amategeko y'Imana, ariko nk'uko bigaragara urabona ko Yesu yarabahinyuje. Ntabwo icyo bigishaga ari amategeko y'Imana, ahubwo ni amategeko y'abantu. N'urugero yatanze avuga ati, wa muntu witwaza kuvuga ngo ukabwira so na nyoko mu gihe cyo kubafasha, ukababwira ngo wihangane cyane kugufashisha ni korubani, ni ituro ndi bushyire Imana, oya ntabwo bikunda, kandi Imana ivuga ngo wubahe so na nyoko. Urumva ayo mategeko ntabwo yuzuzanya, ibintu by'Imana ntibivuguruzanya. Ugasanga kubera ko ari ku isabato ntabwo wafasha umuntu. Nabyo muri Bibiliya birimo, turayizi iyo nkuru y'abantu basabiye Yesu igifungo cy'uko yafashije umuntu ku isabato. Amategeko y'Imana ntabwo ariko akora. Amategeko y'Imana kenshi abanza kujyana no kubanza gutega amatwi Imana ukumva. Iyo uteze amatwi Imana kenshi umenya uko ivuga. Ntabwo uri umuvugizi w'Imana, ntukavugira Imana, ahubwo ujye uba intumwa y'Imana cyangwa uw'Imana ituma, uderivaringa ijambo ry'Imana aho kuyivugiraho izi kuvuga. Iravuga neza cyane kandi ifite uko ivuga bitandukanye n'uko tuvuga. Ntabwo wavuga nk'Imana kuko udatekereza nk'Imana.
Imana yaravuze, baravuze, abafarisayo bari barakajwe n'uko intumwa za Yesu ngo ziriye zitoze intoki, bafataga nk'umuziririzo. Nibyo, ariko kubihuza n'itegeko ry'Imana ugashaka kumvisha nk'umuntu wene ko ari ikintu yahanirwa n'Imana ntabwo bikwiye, kuko Imana nta hantu yabivuze nk'uko bigaragara, nta hantu yabivuze, ahubwo byo byari imigenzo bakwiye kuba basogokuruza babo. Yesu yabahaye igisubizo cyiza kivuga ngo umuntu ntahumanywa n'ibyo ashyira mu mubiri, ahubwo ibiva mu mubiri we nibyo bimuhumanya. Iri ni isomo rikomeye naryo cyane. Ntabwo ibyo ushyira mu mubiri wawe ntabwo bihumanya, ahubwo ibiwuvamo nibyo bihumanya. Hano ijambo ry'Imana ryavuze ngo mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi, guheheta no gusambana, kwiba no kwica, kwifuza kubi no kugira nabi, uburiganya n'iby'isoni nke, ijisho ribi n'ibitutsi, ubwibone n'ubupfu. Ibyo bibi byose biva mu muntu nibyo bimuhumanya. Ese ni iki kikuva mu mubiri nk'umuntu uzi Imana? Ese ni iki kikuva mu mubiri nk'umuntu witwa umwana w'Imana cyangwa umukozi w'Imana? Ni ijisho ribi, ni ubwibone, ni uguheheta, ni ugusambana. Hari ikintu muri ino minsi cyo gukurikira ibintu bitandukanye bigezweho, impande n'impande hari urusaku rwinshi, ku buryo gufokasinga ku Mana gusa ntabwo ari ikintu cyoroshye. Hari amajwi menshi atubwira ibintu bitandukanye, ariko wirinde, kenshi ni umwanzi ukongorera. Ni gute uba uri umukozi w'Imana ugasanga ibiva mu mubiri wawe ni ukwiba no kwica, kwifuza kubi no kugira nabi, nk'uko ijambo ry'Imana riri kubivuga? Kandi Imana yavuze ngo nibyo bihumanya umubiri. Nizere ko uyu munsi uharanira kugira umubiri udahumanye, kuko nk'uko twabonye ubushize mu nkuru y'umubibyi, ntabwo ijambo ry'Imana ritura mu butaka bubi. Ntabwo Imana itura ahantu habi handuye. Umubiri wawe niwo uhumanye, Mwuka Wera azajyamo gute? Mbere yo kubanza kujya kubwira abantu ibyo Mwuka Wera yagutumye cyangwa Imana, biteretse hehe? Ko ntabwo Imana, no mu muco wa Kinyarwanda tugira uburyo tubika ibintu bimwe na bimwe nk'amata. Hari ibintu biri sacred, hari ibintu utabika aho ubonye. No mu buzima bwawe niba utereka ikintu cyose aho ubonye ni akajagari, urabizi. Imana ntabwo iba mu mwijima, ntabwo Imana iba mu ahantu handuye, ntabwo iba mu byondo. Ibyo bintu byose byanduza umubiri, wakwiye kuba urwana no kwisukura. Ikintu cyagusukura ni igitambo cyatangiye ku musaraba, ni amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu niyo yagusukuraho ibyo biguhumanya. Ariko nagusukura ugasubira kwivuruguta, ntaho uba utaniye na za mbuto twumvishe zigwa mu butaka butamera, cyangwa zigwa mu mahwa akaziniga. Niba uri icyaremwe gishya, niba waravutse bwa kabiri, warabatijwe, cyangwa se wemera Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, ukwiye kubaho bitandukanye n'abatabyemera. Kuko itandukaniro ryawe ni irihe? Niba uri umukristo ukaba ubayeho ubuzima bw'abantu b'isi, uri uw'isi, uri uwa Kristo, uri hehe? Uhagaze hehe? Nutagendana n'Umwuka Wera uzagendana n'umwuka mubi, nutagendana n'Imana uzagendana na Sekibi. Ntabwo habamo hagati, ntihabamo akazuyazi. Uzarwanira gushimisha ubuzima, gushimisha umubiri wawe muri ubu buzima, ushiduka igihe kikugendanye. Wakwiye gushyira imbaraga zawe mu kwikoraho buri munsi, nk'uko Imana ibivuga muri wa murongo dukunda gukoresha uboneka mu Migani igice cya 8 umurongo wa 17 ngo nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Urukundo ukunda Imana ni uruhe? Kandi muri wowe hakivamo ibicumuro. Urukundo ukunda Imana ni uruhe? Muri wowe hagaragaramo ibintu byose twabonye, kugira nabi, kwifuza kubi. Ni gute ukunda Imana ukaguma uhumanya? Ko Imana ivuga ngo nkunda abankunda. Nukunda Imana ikagukunda irakoza. Kugira ngo wongere ube uhumanye bisaba ko wongera ugasubira kwigaragura hahandi. Reka izo ngeso mbi. Uyu munsi Yesu arakwibutsa kumukurikira. Aravuga ngo nushaka kunkurikira wowe wiyange. Deny yourselves. Wiyange and carry your cross. Ubundi wikorere umusaraba wawe. Uri kumva gukurikira Yesu bisaba wowe wa kera apfe, noneho haze wowe mushyashya.
ukurikire Yesu bushyashya. Nibyo ushobora kuba warabatijwe ukongera ukagwa mu byaha, ushobora kuba warakurikiye Imana iminsi yawe myinshi ariko uyu munsi ukaba uhagaze nabi bitewe n'uko wavuye ku Mana. Igihe ntikiragenda kubera ko iyo ukiri mu buzima ufite amahirwe. Uyu munsi reka kubera umunsi mwiza wo gushyiramo umwete mu gushaka Imana, wongere wihane, wongere usabe Imana kukuyobora ikwereka inzira nziza iboneye. Va mu nzira y'ibyaha. Ijambo ry'Imana rivuga ngo the wages of sin is death. Igihembo cy'ibyaha ni urupfu. Igihe cyose ubayeho mu byaha umenye ko igihembo ari urupfu. Wireba impande n'impande, wiba comfortable mu byaha kubera ko urebye iruhande rwawe ugasanga n'undi muntu ari kubikora. Nta muntu uzabazwa iby'undi. Buri wese akanguriwe kugira umubano we wihariye n'Imana. Ukamenya ko kugendana n'Imana, ukamenya kugirana umubano wawe n'Imana. Ese aka kanya umubano wawe n'Imana ni uwuhe? Imana ni inshuti yawe? Inshuti ko mubana mu bihe bitandukanye byinshi, bibi n'ibyiza, Imana muragendana koko mubibanamo? Cyangwa uyihamagara mu bihe runaka gusa? Imana iravuga ngo nkunda bankunda. Uko uzayishaka cyane niko uzayibona, kuko n'ubundi iravuga ngo abanshakana umwete bazambona. Ibihumanya umuntu, nongeye mbisubiremo, ntago ari ibiva hanze, ntibiva mu mubiri. Ntugire ngo ibyo uzagenda ukonsuminga hano hanze nibyo bikwanduza, kuko no kujya muri bya byaha bitangirira muri wowe. Ni wowe ufata umwanzuro muri wowe, ni wowe ukora amahitamo muri wowe. Ntago rero igihumanya umuntu ntago gituruka hanze, sukura muri wowe. Hasukura ubundi usabe Mwuka Wera aze ature muri wowe, akuyobore, akubere urumuri rukuyobora buri munsi, rukuganisha ku nzira igana ku Mana. Hari isengesho kera bigeze kutwigisha, nakuriye mu idini ya Katolike, ryo kwicuza ibyaha. Ndarikunda cyane. Ngo ibyaha byose nakugiriye ndabyanze kuko bineranya nawe, bikadutandukanya, kandi ari wowe ununga ukandengera iteka. Kandi nkabyangira ko byicishije Yesu Kristo umwana wawe ukunda. Ngo dawe ubinyize, sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe. Iryo sengesho ni isengesho ryiza. Uyu munsi ni isengesho wakwiye kongera kwibuka nawe gusenga. Si bisaba kuba uri umukatolike, ahubwo ni kukubwira formule. Ibuka gusaba Imana imbabazi ku byaha byawe, kandi nusaba Imana imbabazi uhindukire, uve mu nzira mbi, uhange amaso Imana. Urugendo rushyashya utangirana n'Imana niyo izakuyobora, niyo izakugeza, wowe ubwawe ntiwabyibasha. Twebwe kuntu turemye turi abantu b'abanyantege nkeya, ariko hamwe na Kristo duhinduka abanyambaraga. Pawulo yaravuze ngo nshobozwa byose na Kristo uba muri njyewe. Reka Imana iture muri wowe. Kugira ngo iture muri wowe urahasukura. Reka Imana iture muri wowe, kuko nitura muri wowe uzagira ubuzima bufite icyerekezo gishyashya. Uzagira ibigufasha kuyoboka inzira nzima. Imana ni nziza, Imana ni umubyeyi, Imana yiteguye kukubabarira kandi yiteguye kudufasha, kuko yarabidusezeranije. Yabisezeranyije na basogokuru bacu, iravuga ati ubwoko bwanyu nzabugira ubwoko bukomeye, nzagendana nabwo, nzabuha umugisha. Abantu bose bizera mu izina ryawe bazahabwa umugisha. Niba wiyemera ko uri urubyaro rwa Aburahamu, niba wizera ko uri mu bwoko bw'Imana, ubayeho muri iyo nzira cyangwa ubayeho nk'abanyamahanga? Uyu munsi claiminga umwanya wawe nk'umwana w'Imana, nk'umuntu wo mu bwoko bw'Imana. Ubeho ubuzima butandukanye n'ubw'abantu batemera Imana. Ntukabeho ubuzima umuntu akureba akabona nta tandukaniro ryawe n'utemera Imana. Niba uzi Imana, hari ikintu cyakwiye kuba cyarahindutse mu buzima bwawe. Niba uzi Imana, hari uburyo wakwiye kuba witwaramo mu buzima bwawe. Niba uzi Imana, hari ibintu utakora, hari ibintu utavuga, hari uburyo utagendamo, hari uburyo utabanamo, hari uburyo utabonamo ibintu, hari n'uburyo udatekerezamo. Niba uzi Imana, hari uburyo utekerezamo. Niba uzi Imana, hari uburyo ubonamo ibintu. Niba uzi Imana, hari uburyo ugendamo. Niba uzi Imana, hari uburyo uvugamo, hari uburyo witwaramo. Icyo kintu ujye ukizirikana buri munsi, ugitekereza. Iyo ugiye mu ngabo ukaba umusirikare cyangwa umupolisi, ufite discipline ugendera, ufite uburyo witwara. Iyo ubaye umupadiri cyangwa se umudokiteri, byose bigira code, discipline bigenderamo. No mu Mana nuko bimeze. Ntago waba umwana w'Imana ugenda nk'umwana wa Sekibi. Ntago wakitwa ubwoko bw'Imana witwara nk'ubwoko bw'abanyamahanga.
uyu munsi Imana ikwibutsa uwo uriwe. Uyu munsi ukubera umunsi wo guhindura ubuzima bwawe ubujyana mu cyerekezo gishyashya. Reka dusabe Imana idukomeze intambwe zacu, kuko twebwe ntabwo twabyishoboza. Imana idufate akaboko buri munsi, itwereke inzira nziza yo kunyuramo, yohereze Mwuka wayo agendane natwe, adufashe kumenya guhitamo, kubera ko ku Mana niho haturuka ibyiza, ku Mana niho hazaturuka ubuzima buhoraho, ku Mana ni ubuzima. Yesu aravuga ngo ni njye nzira y'ukuri n'ubugingo. Yesu niwe kuri, niwe nzira y'ubuzima, kandi ngo ntawe ujya kwa Data atanyuzeho. Nta umuntu ushobora kujya ku Mana, nta nzira n'imwe igana ku Mana itanyuze kuri Yesu. Reka Yesu atubere ikiraro kitwambutsa nk'uko yadupfiriye, tube abahamya babyo, kandi duhindurwe n'inkuru y'igitambo cyadutangiwe. Reka dusabe Imana. Mana nziza, Mana ishobora byose, turagushima kuri Imana nziza, turagushima ko uri umubyeyi mwiza w'impuhwe kandi n'urukundo. Mana turagushima kuri Imana ishobora byose, turagushima ko uje mu buzima bwacu kuduhindurira inkuru. Mana utuzaniye amashimwe, utuzaniye ibyiza mu buzima bwacu. Mana ngwino ufate vora, ngwino ufate icyerekezo cyacu, ugihindure ukiganishe mu nzira yawe. Mana udutoze kugenda mu nzira yawe no kumenya kubaha amategeko yawe no kumenya abo turi bo. Mana turi abana bawe, turi ubwoko bwawe, uravuze ngo uzagendana natwe, uzaturinda, ntacyo tuzabura turi kumwe nawe. Mana nibyo koko turabyizeye, twarabibonye, waratwiyeretse kuri Imana nziza, waratwiyeretse kuri Imana y'urukundo. Mana waturwanyeho kuva ku munsi wa mbere kugeza n'uyu munsi. Aho wadukuye niho byari bikomeye, ntabwo wadutererana uyu munsi. Uri Imana irinda isezerano ryayo, waravuze ngo imigambi dufite niyo kutugirira neza. Ngwino tugirire neza Mana, ngwino mu buzima bwacu uturemere amashimwe, ngwino mu buzima bwacu uturinde ibisitaza Mana. Ubwo tuzaba turi kumwe nawe imbere y'intebe yawe y'icyubahiro Mana, tuzagushime ko wabanye natwe. Mana tukweretse ibituremereye uyu munsi. Mana uduhe ubuhungiro bwo guhungiramo imitego y'umwanzi. Mana uduture imitwaro ituremereye tugendana nayo mu isi. Mana udukize, urinde imitima yacu kandi uyikize ibyayikomerekeje. Mana turagusabye twigishe kugenda mu nzira zawe, kandi ukomeze utuyobore buri munsi, uturemere amashimwe, tuzabashe guhagarara imbere y'abantu tuvuga ati Mana uri Imana ikomeye, izina ryawe rizamurwe hose, kandi Mana ryubahwe hose, ubushake bwawe bube ku isi nk'uko ubikora mu ijuru. Ifunguro ridutunga uyu munsi uriduhe, utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu twoshya, ahubwo udukize icyago, kubera ko ubwami n'ikuzo n'icyubahiro byose ari ibyawe Imana ishobora byose. Turagushimye mu izina rya Yesu, amen.